Ko ndumva nanjye naryishimiye, iwanyu bakwise neza. Ariko nawe ntabwo bakwise nabi. Nishimiye kumenyana nawe. Nanjye ndabyishimiye. Biranashimishije, nta n'ikintu bitwaye. Ko warembye, abavuna muheto bari bakwishe pe. Ariko se man, ku buryo umuntu wese amakosa yakora, ku buryo umuntu mwamuvunagura bigeze hariya man? Sha, ahubwo ubwo ngewe ukuntu ndi kubyumva, uri ku ruhande rwe. Oya, ntabwo ndi ku ruhande rwe. Amakosa yose umuntu yakora, ntabwo mwamuvuga nabi kuri uzi ukuntu ameze. Sha nyine, ngewe nubwo ntabizi ibyo ngibyo. Aba baramubamerekaniye ntibabababaje icyuye cyangwa kushyira hanze, kuko imaneko y'impyisi y'abirabuka, imaneko y'impyisi y'abirabuka, imaneko y'impyisi y'abirabuka. Imaneko y'impyisi y'abirabuka. Aba baramubamerekaniye ntibabababaje icyuye cyangwa kushyira hanze, kuko imaneko y'impyisi y'abirabuka, imaneko y'impyisi y'abirabuka, imaneko y'impyisi y'abirabuka. Imaneko y'impyisi y'abirabuka. Imaneko y'impyisi y'abirabuka. Imaneko y'impyisi y'abirabuka. Aba baramubamerekaniye ntibabababaje icyuye cyangwa kushyira hanze, kuko imaneko y'impyisi y'abirabuka, imaneko. Salama, Starboy. Yego zo. Bimeze bite, bro? Ntari bitu. Nese man, bro. Waba wigeze ujya kureba Jado ngo urebe ukuntu yaramutse, cyangwa nawe uheruka man tumugeza? Sha, ntabwo nigeze njyayo pe, ahubwo nari nzi ko ari wowe wagiyeyo. Sha man, ngiye nazindukanye rero uturimo twinshi. Ntabwo nigeze mbona ukuntu nagerayo. Ariko man, wabonye ukuntu abantu ari babi man, bro. Wabonye ukuntu bamugize. Sha, nanjye nabibonye pe, ariko ab'isi barahindutse pe. Ariko man, hari utuntu natangiye kumva tuntakara mu matwi ngo Tita ashobora kuba ari we ubyihishe inyuma. Ariko nanone ntatekereza nkasanga Tita man biriya bintu ntiyabikora. Ariko man, ashobora no kubikora kuko ntabwo ahuza na Jado tu. Ariko man, niyo baba badahuza, ibyo ntabwo ariyo mpamvu, ntabwo aribyo byatuma akora ibyo man. Reka dutegereze, ukuri kuratinda ariko ntiguhera pe. Ariko man, niyo yaba ari we wabikoze man, yaba ari ipusi ndagasha. Ariko reka mbe nkucitse Ntabwo man. biba byoroshye. None se basore? Karame, musaza. Ntimumbwire wa mujama ngo byamugendekeye gute? Uwuhe mujyamase? Jado man, ngo baramuvunaguye. Rekana na Babylon man, ubu niwe banamwica ahubwo. Oya, aho nawe Kwikiza. urakabije man. Kwica wenda iyo bamukosora, ariko niba mwica, aho ngaho urakabije. Ariko ubundi man, Titi. Karame. Jado mupfiki kumba mbona urwango umwanga man rurenze kugeza nawe umwifuriza gupfa. Ntundi wowe ntabyo uzi man, ngewe kuva uriya mutipe namwifatiye ariko udusinicinga, nahise numva mwanze ubuzima bwanjye bwose. Ariko njyewe ngaho Icyo nkumva yuko cyonyine nabirenze. Man, icyo cyonyine nicyo cyatuma wanga umuntu kugeza nawe umwifuriza urupfu. Icyo cyonyine urumva cyoroshye koko? Yewe, no mujyama man nawe arakabije, amufitiye urwango kabisa. Hari igihe rero buriya, reka nkubwize ukuri. Uzajya ukora ibintu byose, ariko ikigendanye no gupfa k'umuntu Ariko nta n'ubwo uzi ko binahanira, man, babihana. Si ubizi ko babifungira? Ngaho ibibazo, reba ku myaka Vana yawe. ibyo ngibyo aho, man. Reba hano ku myaka wawe wishe umuntu. Vana ibyo byawe aho ngaho. Rata, njyewe ukuntu nabyumvaga, wenda umuntu yamufata akamukosora, ariko bitari mu rupfu. Ibyo ngibyo byo nanjye nabashyigikira. Wenda umuntu akamuca ku ngeso. Abafana mu Bamerika aribo baba babaje icyo gihe cyangwa gushyira hanze, kuko imaneko y'impyisi y'abirabuka, imaneko y'impyisi y'abirabuka, imaneko y'impyisi y'abirabuka. Imaneko y'impyisi y'abirabuka. Sister, bimeze bite se? Ariko man, banza witonda. Aha, kubera iki se? Nyine kubera ajya nkubona uri mu kigare nk'abandi. Ikigare ntabwo ari sawa tu. Sha, none se basi bakwita ngo iki? Anyita Amora. Wese bakwitane? Sha, nanjye nyine banyita Starboy. Sha, nyine izina ryawe rirashimishije pe. Ntabwo ari cyane. Cyane. Biraringaniye. Kuko ndumva nanjye naryishimiye, iwanyu bakwise neza. Ariko nawe ntabwo bakwise nabi. Sha, nyine nishimiye kumenyana nawe. Nanjye ndabyishimiye. Biranashimishije, nta n'ikintu bitwaye. Ese mu rugo ni? Mu rugo ni hano hirya gatoya. Wowe se? Nanjye ni hariya hepfo. Hari ubwo tumenyanye n'ibindi bizaza. Umva se man, Super, ngo ibiki byaraye bibaye kuri Jado, man? Jado wa munywanyi wacu, uzi ibintu byamubayeho, bro? Bamuteze baramukubita, si kumukubita gusa, ahubwo bamuribase. Ehe, siko bikaze. Sha, uzi ko bikaze? Ubwo abantu babikoze se baba bamenye? Wapi, man, ngo bari bambaye imasika, bikwije ukuntu batagaragara shumi. Wapi, ntabwo babamenye. Koko. Bigaragare ko atari abambuzi. Ubwo ni ababikoze bakoze umupangu bakamugirira nabi, man. Sha bro, reka nkubwire rero, njye sinzi nimba ari byo cyabyizewe, gusa amakuru mfite ni uko ibintu bakoreye Jado, uwo bita Titi abyihishe inyuma. Aya man, Titi wimushyiramo, man, kuko bitewe na beef baba bafitanye yamukeka. Ahaha, sha man, reka nkubwize ukuri, ntabwo nabura kumukeka, gusa si ngaho turi, ukuri kuzigaragaza bidatinze. Ababara mu Bamerika aribo baba babaje icyo gihe cyangwa gushyira hanze, kuko imaneko y'impyisi y'abirabuka, imaneko y'impyisi y'abirabuka, imaneko y'impyisi y'abirabuka. Ko warembye, abavuna muheto bari bakwishe pe. Umeze mute? Bari bayishasha. Uraho Jado? Baho. Amakuru se? Baba. Usanga hano yareba muvandimwe yareba. Tuvuye hano mu rugo. Ni uku wabaye? Kugira ngo baye wiryamiye hano. Ni uku wabaye? Ni ukumuha, ni uku nguku. Kandi mu rugo hariya nyine navuga ati reka mbe nigaramiye hano, niho ahundi baranyishe. Avuna muheto se? Meza kuri twe tuzi metero. Akira, akira irengeze turebe. Vipi man, brother? Sha, neza, ntarebe umusaza. Amakuru ndi kumva se niyo, man? Amakuru asa ameze gute, musaza? Ngo wowe na Titi ngo mwavunaguye ejo. Njyewe se? Ya, ntabwo ari njyewe. Jado nta hantu twigeze duhure. Wallahi kabisa mwarabikoze biriya bintu. Uzi ko biriya bintu leta ibifungira? Ntabwo ndabona rwose warageze kure. Ubundi nari ndimo hano mu rugo, numva hari icyokere, niba ari ukubera ibati, avuga ngo reka mbe nigaramiye aha ngaha. None se byagenze gute? Baraje barampondagura, ntubu sinzi ngo ni aba ngaba. Ariko njye ndakeka ko ari Titi ubiri inyuma, mwana. Titi ubiri inyuma? Cyane, ukuri. Sha abasaza, ni ukuri mwakoze kungeraho tu. Sha Jado, Karame. nta mpamvu yo kudushimira. Erega uri Erega uri uwacu, umuvandimwe wacu man. Erega bitewe na biriya bintu Titi yangeretseho, awe, numvaga ko mwese mwamwuye amaboko tu. Oya, ntabyo kugukoraho amaboko mwana, ntabwo twakujugunya. Njyewe nakubwiye yuko kuva wambwiza ukuri bro, nakubwiye ko ndi ku ruhande rwawe shumi. Simana, uriya mujama wundi aba nshakaho iki koko? Ariko se umusaza, reka mbanze mwibarize ibyo bintu nanjye, ko ubundi gukomeza kubyumva, kandi njyewe Jado nta hantu twigeze duhurira. Gusa niyo baba baramuvunaguye, sha Jado ni Babylone tu. Ariko se man, Jado mu mwangiye iki ko mba mbona ntaribirya? Ariko ngewe ntababeshya, nkurikije ukuntu Jado muzi, nanjye sinigeze nemera ko biriya bintu yabikora, ni ukuri pe. Sha Jado man ni Babylone man. Gusa nyine tu, njyewe nta nubwo nimba baramuvunaguye, ngenda bishyigikiye kabisa. Ariko se man, ku buryo umuntu amakosa yose yaba yarakoze, ku buryo mwamukonyagura bigeze hariya man? Sha ubwo nyine ahubwo wowe ubwo ngenda uko ubyumva, ubwo uri ku ruhande rwe. Aya muntu yaba atari ku ruhande rwe, ntabwo umuntu mwamukonyagura bigeze hari, amakosa yose arababarirwa man. Ariko se ku buryo wamushyigikira? Oya, sinamushyigikira nanone, ariko ntabwo namwe mwamukora biriya, siko mwamwishe neza neza. Ahubwo ubwo nawe uri kumurengera kabisa. Ntababeshyi, biriya bintu yankoze nanjye nzabimwishyura Sha, kuko namwihanganiye kenshi tu. Birakwiye rwose. Nanjye rero ndabashyigikiye, tuzamuhe nyina man. Uretse ndaza kubaha umupango w'ukuntu tuzabigenza. Reka mbe ngaha. Rororororo. Sha waranegekaye, urabona umuvandimwe ukuntu yabaye, ariko sha abantu babe baracya. Aba baramubamerekaniye baba bababaje icyuye cyangwa kushyira hanze, kuko imaneko y'impyisi y'abirabuka, imaneko y'impyisi y'abirabuka, imaneko y'impyisi Ariko se man, y'abirabuka. ku buryo umuntu wese amakosa yakora, ku buryo umuntu mwamuvunagura bigeze hariya man? Sha ahubwo ubwo ngewe ukuntu ndi kubyumva, uri ku ruhande rwe. Oya, ntabwo ndi ku ruhande rwe. Amakosa yose umuntu yakora, ntabwo mwamuvuga nabi kuri, uzi ukuntu ameze. Sha nyine ngewe nubwo ntabizi ibyo ngibyo. Shaze, ntakubeshye, ntabwo niyumvishaga ko waza kunsura pe, ni ukuri wakoze. It's okay. Erega Jado, buriya nubwo wakoze ibintu bidakwiye, ariko njye nawe twari inshuti pe. Erega ze, njye ntabwo nakora biriya bintu pe. Oya Jado, ibyo ntabwo ari byo byanzanye, reka tubyihorere. Ahubwo se urumva uri kumererwa? Sha, bitewe n'ukuntu ejo numvaga ameze, ndumva uyu munsi hari icyahindutse. Oh good, humura, uzamera neza, ndabizi. Sha nanjye ndabyizeye pe, kandi wakoze kuza kunsura no kumpumuriza. Oya, ntabirenze Jado. Ahubwo se nta n'akanunu kabagukoreye ibyo? Shaze, ntakubeshye, ntiwampaye n'umwanya wo kwitekerezaho pe. Wowe se ahubwo nta n'ukeka? Sha ndi gukeka Titi. Kubera ko ari we wabuze kuri snitch se? Sha nta wundi, niwe, byanze bikunze niwe kabisa. Oya, ntabwo wapfa kuvuga gutyo gusa utazi ngo byagenze gute. Sha ndakeka we, akubwiza ukuntu ari bimeze. Oya. N'ubu ngubu bandage nyikuyeho mu kanya, maze iminsi ndebye, uretse ko uno munsi hari icyahindutse, dore aho hose. Sha ihangane, gusa nyine tuzareba niba ari Titi wagukoreye biriya, nabyo tuzabimenya pe. Nawe ntabwo yagukoreye ibintu byiza niba ari we. Ariko nanjye hari umupangu ngiye gukora numusiga amahoro ibintu yankoreye. Oya se, kandi nawe udahinduka nka mwese ko mudakora ibintu byiza tubizi, abaye ari we wagukorera ibi ntabwo byaba ari sawa nawe. Shaze, urabizi ndakwizera pe, turi inshuti, nta kintu njya nkuhisha, ariko ntabwo ibintu yankoreye ntabwo napfa guheza gutyo gusa. Sha ntabwo nyuma y'uko yaba yamenye ko wakoze ibintu bidakwiye, nawe ntabwo yari akwiye kugukorera ibyo. Ese biriya ni ibintu mwana, biriya ni ibintu koko? Oya pe. Ese wenda biriya bintu yewe nta na gihamya yuko ari njyewe wabikoze, arangije wenda we ntiyaje, kuko we muri abo bantu ntabwo yari arimo, mba naranamumenye da ubu, kuko we ubona ko ari umuntu muremure mukunda. Bakimfata nabonaga bose basa nk'abantu bajya bica inyuma ya masike, bahise bamfatira nyine barampondagura. Osha ntabwo bagukoreye ibintu byiza, gusa nyine abaye ari Titi nawe yazahanwa. Ndamukeka, kandi nkeka ni ukuri. Aba baramubamerekaniye baba bababaje icyuye cyangwa kushyira hanze, kuko imaneko y'impyisi y'abirabuka, imaneko y'impyisi y'abirabuka. Imaneko y'impyisi yabirabuka.